buri abantu Imana yaremye kwa mbere yabarunzeho ibyiza byose. Reka nkubwire bro, uzi kubona umuntu avuga neza, aseka neza, aririmba neza, areba neza, asa neza, icyo ntarabona wenda, kuko ntabwo nagiye mu mafoto ndebe, ntabwo ndabona uko uteye, ariko ntibyabara kuba uteye neza. Hagati aho rero ndagira nkubwire pe, mu biremwa bya Petero nturimo. Imana yakuremye itarananirwa pe, Mana ndabivuze babandi, ndabivuze pe. Ukembo iyo abantu bakweretse urukundo nyine uba urukundo, uba wumva wifuza umugabo umeze nka papa wawe. Good question, good question. Buriya nta muntu uri umuntu wese aba ari unique. Yego. So kuvuga ngo ndifuza umugabo umeze nka papa, yego papa ni mwiza, he care, azi gutanga care, azi kwita ku muryango we, aradukunda abana be, akunda umugore we, which is good. Ariko buriya umuntu ni unique. Ndashingira kuri unique cyane, kuko uwasuye umureba hano nta wundi muntu muzabona usa nanjye. Hashobora kuza fotokopi ariko ikaza ari isura, ariko umutima atari wose, afite another spirit, cyangwa se afite ibindi bitekerezo bidahwanye n'ibyanjye, ariko physically mukabona ko ari njye. So cha papa ni hero, ni umuntu w'intwari kuri njye, but I don't know, sinzi uburyo nabivuga nyine. Iki kibazo gisaba kuba kigoye. Sha kiragoye pe, kuko nta muntu usa n'undi, ariko bibaye it's fine. Aho hari undi muntu bita nyita Cedric Chizen, urikumva nta hantu muzi kuri IG? Maybe wowe. Aba TikTok akunda kubamenya. Aya babazi. Urumva ni papa wa. Papa TikTok. Ya. Uyu muntu rero bamwita ngo nyita Cedric, aravuze ngo abaye umufana wawe. Ntago mbizi nimba ari nyita Cedric. Aravuze ngo nyindabazi mwese. Yego. Yes, uyu nyita Cedric ntago mbizi nimba ari kuri IG cyangwa fetse account warise idindi zina, gusa nase nkwisi yitwa CR7 ariko ngo niwe tu. Aravuze ngo yeah, it's me. Yes, nyita Cedric, turagusuhuje cyane kandi amahoro y'Imana. Uyu muntu bita nyita Cedric, sinzi nimba umuzi wase, ni wa wundi ujya ukunda kwandika utuntu avuga ngo ngugira ngo twaribagiwe, agafata udukosa wakoze mu bihe byashize akatugarukaadushyira hamwe atazashyiraho nanjye pe. Niwe nyita Cedric, ngushimiye cyane rero kubwo kuza hano, ariko nanagusaba ikintu kimwe. Uyu muntu bita nyita Cedric kabisa, ukora umurimo mwiza, turagushimira cyane, kandi aravuze ngo yeah it's me. Ntago yafekinze Instagram, ntago yafekinze, ntago yise izina. Yeah, keep courage nawe, kandi unagerageze utwamamarize, turacyari aba underground ariko aho wageze. Harakano nishimiye, sibyo? Harakano kavuga ngo kandebe. Yes, hari amagambo atanu. Wow. Ya, hari amagambo atanu. Ijambo rya mbere avuga ngo ujye ubaho muri kano kanya turiho. Ikindi cya kabiri, ujye uhora wiga bidahinduka. Icya gatatu, learn from mistake, ujye wigira mu makosa yawe cyangwa y'abandi. Akandi naringamije ngo help others to succeed. Iyo ufashije abandi kubasha gutsinda, burya nawe ubutsinze mu buryo bumwe cyangwa ubundi. So rero nyita Cedric, ibaze uwase Micheline, isi yose nimumenya bigendanye n'akantu wa postinze keza, bazajya bavuga turiya muntu yazamuye na nyita Cedric. Uwo nyita Cedric nawe uzamenyekana binyuze muri success ya uwase Micheline. So rero ukiri hano, twandikira muri comment uvuga ati uwase Micheline ngiye kumwamamariza. Akaranditse ngo mugerageze munyandikire munze ikiganiro cyanyu. Yes, thank you so much. Ndaza kwandikira. Wibuke kwamamaza iyo bita Jeff Gat TV kuri
kuri kiburyo ni kuri YouTube no kuri Instagram bayita Jeff Ga TV na hano bayita Jeff Ga TV nzamuka mu subscribers nzakugurira nzafata zimwe mu nka zawe tuzisangire yes maravuze ngo yes I will do I really appreciate man kandi oh Isha welcome tujye kumutura indirimbo hari cyo Jeff yes sir hari n'umujama twayisha w'umuhanzi joininze namwakiye umwana thanks for joining narakaze neza kabisa wow yaririmbye izihe umva arakaririmba cye nyine ubu ngubu ndi gukora ahubwo nagashizeho ubu ngubu uyu munsi yego kuri YouTube yawe kuri TikTok okay azokora ga challenge yes rero muri kano kanya uyu nyita Cedric avuze ko wase Micheline azakora uko ashoboye kose akagufasha kabisa tujye kugutura indirimbo nyita Cedric uyu muntu bita Isha what's up brother Chizio nawe turagusuje no wavuze ngo ni umuhanzi Isha yeah. ariko okay mumbabare wenda kuzajya mbivugaho Isha twandikire muri comment tubwire impamvu wise Isha Isha no ako dani Isha uyu ari imizimbo za Kenya trap yo bro indirimbo zisanzwe nyine tu ntago harimo Kenya trap tuvuge ko wenda yise Isha kubera ko Ish Kevin no nagari za rap zisi no when I amen when nagari indirimbo zibishye gukuntu no we ni indirimbo nziza nyine yes amen so rero kugira ngo tubashe kumuvinga reka duhe umwanya wase Micheline amanze aririmbeho akaririmbo kubera ko iyo twamuvunye cyane ajya rimba karuhuka shako bana okay gusenga kwanje kukukereho Manorama horo yanjye ndagukeneye ku manywa n'ijoro mu bihe byose umbe hafi umumugi Shawe kukutanga namubabarubamo unkomere samaboko kuko shobozwa naumimbaraga Uko shoboska na umimbaraga Kusenga kwanje kukukereho Manurama horo yanjye ndagukeneye kumanana n'ijoro mu bihe byose umbe hafi imana iguhe umugisha amen imana iguhe umugisha ndumva Isha uririmba indirimbo z'urukundo ngo arumva ahise ajya mu mana cyane amen yes rero ndabashimiye cyane wose reka nkubaze ikindi kibazo uri umuntu umaze kumenyekana mu buryo bumwe cyangwa ubundi utekereza ko ari cye kintu gishobora kuba cyarakuvuzweho ukumva kigutacinze ku mutima kirakubabaje cyane aho wumva like uzinutswe ikintu cyo kuririmba okay ntacyo ntakirabaho ariko serikara hakira bahusibye ko bimwe mu mbogamizi mpora nazo nizivuga ko nirata
ngo sinjya mvugisha abantu ngo ndatuje ibintu nyine nk'ibyo, ariko ntago birangiraho impact nyine nini cyane. So cha ntacyo pe ntacyo. Yes, urakoze cyane. Ikindi kibazo, abantu bamaze kumenyekana mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Yes, umuntu bita Isha aravuze ngo nyita Cedric umve ko nanjye uzanshakira ta mu gutemo wala. Yes, hari abantu benshi reka ngira ikintu kimwe mvuga muze kumbabarira wenda nkivuge. Urabona like uwase kano kanya ntago abamenyekana ari abafite amajwi meza. Kano kanya buri muntu wese like twuzuye ibintu bijyanye n'ibikoma mu mutwe, dushaka ibintu bidaduteza imbere. Ya reka mvugishe ukuri, sibyo? Yego, ya umuntu araza akifata ngo huhuhu tayari akabagize muze kumbabarira sibyo? ugasanga amaze kugera kure. Ariko hano haza umuntu bita Isha, haza umuntu like ufite ijwi cyane ryiza rishobora kugera naho rivana abantu rikabageza, ugasanga bibaye ikibazo, ntabwo ari kutera imbere. So rero nimba uri nyita Cedric ukabugize aho ugera, ndabizi neza kano kanya wagusubiza inyuma, ntabwo ubuze inzira waciyemo. Icyo cyo cyonyine gishatse kuvuga ko like ntacyo watanze kugira ngo ube ufite aba followers ufite. So bakoreshe kugira ngo uhelping abandi. Kuyo umuntu bita Isha hari aho ashaka kugera. So mubera ikiraro, ndabizi aho hantu yaciye ari uhamugejeje. Hari imigisha izavaho. Cyane. That's true. So ikindi Nitsi akare kugorana. Ako danibye kandi nifashije umuntu mbese ukabona bya ukabona ibintu bakoze byaramufashije neza arazamutse na urishima cyane. That's true. Ko rero nyita Cedric. Reka nkubaze ikibazo muze kumbabarira, nge ndanjya nkunda kubaza. Nyita Cedric mbabarire kuba ngiye kukubaza kino ikanye kano kanya. Nguhaye umunota umwe witekerezeho. Noneho muri comment uhite wandika umubare utekereza w'abantu wafashije ukoresheje ubufasha bagukeneyeho. Nurangiza ndaza kukubwira ikindi. Yes, rero kugira akiri gutekereza reka dufate umwanya aduhe rekumva dore Isha wabonye Isha 56 yafashije abantu 56. So abantu wow. 56 aba bantu bazagenda bagukorere ikintu kidasanzwe, ntabwo ngiye kukubisha. Ushobora kutayivanamo amafaranga, ushobora kutayivanamo like ikindi kintu, ariko mu buryo bumwe cyangwa ubundi ndakubwiza ukuri hari aho bizakugeza. Bishobora no kutagufasha ukarinda upfa bitagufashije, ariko umwana wabyaye akazajya kubitana n'imigisha gusa akayoberwa bata, ariko ndi umunyamahirwe atazi ko ari imirimo ya papa we. So rero nyita Cedric umaze gufasha abantu 56, hitukubitaho 57, Isha 58, Uwase 59, bagiye kuzura 60. Yo ndagushimiye cyane. Hari umuntu bita urikumva wabonye ngo yango n'ubundi migisha ndayibona akana wakumvise ariko n'ubundi imigisha ndayibona. Wow. Ni ikibazo ngica kubaza uyu witanyita Cedric ntago muzi, gusa Cedric ni cyo kintu utekereza cyakubayeho cy'umugisha cyaturutse mu gufasha? Natanze akazi nanjye mbona promotion from live Instagram. Yeah, that's true. Amen. Wow. Amen. Wow. Amen. Oh, that's good. Uri kumva ko kina ni ikintu cyiza. Ni ikintu cyiza kabisa. Na nyuma y'iyi promotion tegereza n'ibindi byinshi. Ugiye kubona promotion from me. Karangu niyegereze Joshua. Karangu. From Alex. Yego. Mani mwomu chuk joining. Ariko waturutse Rwamagana? Yego niho nabaga. Abantu b'Iburasirazuba bari beza. Nizere ko mbona YouTube zanyu mwese. Okay.
YouTube ya mbere ni Uwase. Uwase YouTube yo bayita ngo iki? Kakazi cyangwa se Gatabazi Michelin. So rero YouTube yanjye bayita Jeff Ga TV. N'abantu bari hano bibuke kujya gukanda subscribe kuri YouTube. Hari n'indi live twabashije gukora aho nari nahuje uwo bita Emmy Vox, uwo bita Uwase, no bita King Nzamba. Wavuze ngo Imana iyishira sida ahantu hajyoherera. Shoma nurongera bigaruye. Isha, you are very welcome kabisa, always keep it up. Abari ingenzi, abari ingenzi. No, dusobanuriye, dusobanuriye, uyu yanse ngo rwo rupe tarusobanuriye. Okay. Oh, umuntu bita pipi papa TikTok ngo yamutere yivi. Okay, promise ring. So it's just a friend. Ninshuti. Yeah, I didn't. There is a call pranking. I know, but we are called proposal, but it was a prank. And just a giant, it's a prank. Oh, yeah, it was going to judge this and night away as a prank. Then, when do you want to live in Aikura Gamo? No, most of the way I come pranking about Koko, Nelma's listening to a prank. The way I come, but pranking, I don't know, they would go about reacting about the Hano. I was a Jasha Queen Hamber, I'm going to ask you from Brava again. Ah, Bandy. Avanda, you would say, when Miracle proposed and the Hano, Zoruba. Yeti prank. Ya ndakubabwira ko ari plank abamwe baratuza abandi baragenda ariko baje kugaruka nyuma bwaho rero niho bita nyita Cedric ariko nshaka kubaza nyita Cedric ari amakuru yose yavanaye like ajya yagura umunyamakuru erega ni kimwe nuko nawe uri kuyashaka kamusubirize ndetse nizere ko na ki papa TikTok ariko recording nkariho Amen. Nyita Cedric, ayo makuru yakura he? Uyagura he? Ko ngufite amakuru. Hari umuntu ushaka gushyira hanze. Nyita Cedric rero nshaka guta hanze uyu Uwase Michelline. So ikintu ngiye kukubwira kino uze kucyubaha kandi uze no kugitekerezaho. Uyu Uwase Michelline, nange kuvuga ngo Uwase Cedric. Muri gufashanya wagira ngo muraziranye. So rero uyu ukundo navuze rudafite icyo rushingiyeho. Ha? Rudafite rushingiyeho. Baba TikTok urakumvisha ako kantu? Nakumvise. Rero nyita Cedric, waba uri mwiza, waba nta bwenge ufite. Agukunda nta kintu bishingiyeho. Yesere kadufata umwanya gatoya umuririmbira indirimbo. Atubwire yashaka ko akore request indirimbo akeneye. Yego. Ibyo byiza. Ariko okay, ndetse gatoye igihe akiri kwandika gatoye umuntu bita nyita Cedric ko uri umuntu like usa nkaho ujya usabwa n'abantu benshi na like bayi gusaba ubufasha ntago ujya urya ruswa niba rya ruswa njyewe yanjye donda yamanitse aho mba mvuyeyo nuno hari igihe usaba umuntu like wanyamamariza kano kantu akakubwira ati ngo tuzahure tubiganire Inyoni ya MC Manda Ego, ibyo ni biki? O Manchester United Private. Ego, Manchester United Private ibaho. Ure Ego, ngo arya ruswa amba. Cedric, ushaka kunyirukana koko. Umuntu bita Queen Peacemaker yaravuze ati nari nzi ko ruswa zacitse. No, ntago ruswa yacitse. We are just kidding. Twari turimo kusetsa, twari turimo kujokinga. N'ubundi ruswa yaracitse, ariko ubundi ntago izacika. Nose ntuyivuze si ruswa. Oya, nubwo yacika mu Rwanda cyangwa se handi, but ahantu henshi hari corruption, so. Oh, no, Cedric ndabizi yarari kujokinga. Kuko abantu 56. Abantu 56 ntago wabasaba ruswa ngo babure kuguta hanze.
ntago babibura pe hamba guteza n'abantu ah okay hano hari umuntu bita mi MC buryohe MC buryohe nagusubije cyane kandi amahoro y'Imana akomeze kubana nawe hano kanyari kwisetsa ubwo yes turakwemera cyane uririmba neza none se ugira sheri yes humura cyane MC buryohe uyu wase wajije ko afite sheri yes aramfite ah utansenye nansenyera nuko ubwo bene kize ku uwo nguwo bajije atari we sheri wenda kene ko yes narindi mo kujokinga donenge kinga ah kabisa oh ariko nyine abakobwa abo abakobwa umva light oh ha umuntu bita Manchester United ati ngo ashaka kukujyana on date amba second yeho tote second sorry kabisa uyu muntu bita ngo padiri mwenyewe padiri mwenyewe yes padiri mwenyewe atiririmba igiko musabe indirimbo mushaka kandi musabe indirimbo zinyorohe you know the official jongo njyewe nganit kwaririmba ku musaraba by Vincent Nzokas okay mbere gatoya mbere ya gatoya hano hari umuntu bita Manirakora Japhet ati musoma SMS zimeze gute comment zirenga 10 nta nimwe mwasomye sawa sorry Japhet abana mirongo itatu n'abiri bari hano ntabwo twasoma zose ngo tuzirangize okay comment turagusabye Manirakora Japhet wihangane twaguteye agashari ariko sorry twagiye dusoma abandi yawe tukahitaruka ntabwo twatwayibonye ariko nyine mu buryo bwo gusaba imbabazi tugwaye haga ya Oase naje nunusha ko muhobere yes indirimbo ya The Ben yes ari nundi wavuze ngo ashaka kurimba ku musaraba by Vestine and Dorcas bamwita official Dio indirimbo ya The Ben ari indirimbo ya The Ben ya gospel nzi kweri aha ni nabyo bintu nari ndi kubwira uwo bita Nyita Cedric umaze gukundwa cyane kuri Instagram like mukoreshe like imbaraga mufite muzamura abantu kubera ko hari nk'amakuru amwe nari ndimo kumva bari gushaka gukompara umuntu bita Bruce Melody na Meddy nyamara mu buryo bwumvikana nge ntago ngiye kubagereranya bitewe nuko hano hari abafana ba Meddy hari n'abafana bande La Bruce. Ariko ku kintu kimwe bari kubagereranya basanze Bruce Melody hari abantu yazamuye bagera kuri babiri ariko Meddy nta muntu yari yazamura cyo nari nshaka kuvuga na cyagi utaba ukiri gukora umuntu wazamuye abazamuye ibendera ryawe kano kanya MC buryohe ntago uzi igihe uzamara ku Sibo TV icyo tugusabira ni umugisha no guhirwa n'amahirwe menshi mu kazi kose uri gukora promotion nyinshi ariko ntago tuba tuzi icyo ejo hazazana so bika ubutunzi bwawe mu bantu umuntu wase Micheline shaka uburyo umuzamura umugeze ku gasongero so izina rye rizasigara riri kuvuga izina ryawe bazajya bumva ati wase bahite bumva kano kanya no si ari ibintu byinshi hari umuntu bajya bumva ngo Vestine and Dorcas bakumvamo Irene muri Ndahaga MC buryohe ntuvuge ngo nta mafaranga ufite ntuvuge ngo ntiki ufite umutima mwiza nicyo dukeneye kurusha ibindi byose so uwo mutima mwiza rero ukoreshe ufasha Uwase Micheline ukoreshe ufasha Jeff Gad on YouTube channel mukanda subscribe maze tugende tuzamuka rero reka dukomeze